Nizera ko mumeze neza cyane mwese abakunzi ba BTN TV by'umwihariko Amamara Show Time. Mwabonye nyine ku isaha zageze ni buri wa gatatu guhera ku isaha ya saa 12 kugera ku isaha ya saa moya. Tuba turi hano mu nkuta z'ubwamamare turimo twiyamamarira tuganira ku bintu biba bigiye bitandukanye uko weekend yawe imeze hirya no hino Ewan. Ibintu ni hatari kabisa. Ndizera ko mumeze neza. Uyu munsi ni ku wa gatandatu ku itariki 26 nyine z'ukwezi kwa 9 murabizi 2020. Harabura iminsi itageze no ku 100 gusa kugira ngo dusoze uyu mwaka wa 2020. Undabizi hari abantu benshi bari kuvuga ati ubundi iyo minsi yakwihuse tugasoza uno mwaka tugatangira undi mwaka uzira corona. Muri abo bantu nanjye nshobora kuba ndi moto ku uyu mwaka waratuzonze bya hatari. Ndizera ko mumeze neza aho muherereye hirya no hino. Abari kudukurikira muri majyaruguru, majyepfo, iburasirazuba n'iburengera bwaryo, ndizera ko mumeze fresh cyane. Murabimenyereye rero uko tugenda duhera ku makuru ya showbiz, amakuru abagezweho cyane mu myidagaduro, ubundi tukimanukira tuzana umunyempano w'umunsi, hanyuma tukakira n'umutumirwa. My friend, uyu munsi ngufite uyu mutumirwa udasanzwe, ntugiye kure, mfite umunyempano w'umunsi nawe udasanzwe, no kuvuga ngo ibintu ni fire. Uyu munsi ni Amamara, Amamara iraba ari Amamara kabisa. Njye nkunda kukubwira iyo ari weekend ya nyuma y'ukwezi, nkunda kukubwira ngo waricaye ureba ibyo wari wiyemeje kugeraho muri uku kwezi kose kurangiye, ureba aho byapfiriye. Nimba warabigezeho wiha amashyi mu kanya uhita unigurira n'akantu, ariko nimba byarapfuye ubwo aho byapfiriye naho warahabonye, nizere ko ugomba kuhakosora ubundi ubutaha bikagenda fresh, umwaka ukawusoza umeze neza. Ntatinze cyane, reka tuhite twimanukira duhera ku makuru kuri showbiz updates. Ibintu biba byagiye bitrendinga cyane mu myidagaduro hano iwacu mu Rwanda. Tudatinze inkuru ya mbere twimanukire. Jay Polly murabizi ko amaze iminsi ari mu mujyi wa Dubai hari mu Barabu, no muri weekend ishize yanakoreyeyo n'igitaramo kinagenda neza. Ubwo uyu musore yari ari gukora iki gitaramo rero hano i Kigali, ibintu byari bifite byari biri ku rundi rwego. Umugore we wahoze ari umugore we, uwo nguwo muri kubona inyuma yanjye, ariwe witwa Sharifa, bafitanye umwana. Urabizi ko babanye igihe kigera ku myaka 5. Muri uyu mwaka rwose, muri uyu mwaka nta n'amezi abiri arashira cyangwa atatu aba bombi batandukanye, ndetse banemeza ko batandukanye buri umwe asigaye abukwe. Ibaze nta n'amezi atatu arashira uyu mukobwa, ubwo Jay Polly yari ari mu gitaramo muri weekend ishize, uyu mukobwa we barimo baratera ivi bamwambika impeta. Ikintu cyaje gutungura abantu ni uko yavuze ko ubu aribwo agiye mu rukundo rwa nyarwo. It means ko ibyabaye mbere ntabwo rwari urukundo rwa nyarwo, ubu nibwo agiye mu rukundo rwa nyarwo. Urumva rero ntabwo biba byoroshye, ni uko biba byifashe kuri Jay Polly. Wari utegerejwe yagombaga kugera i Kigali muri cyumweru, ariko ntabwo amakuru aratugeraho yuko yamaze kugera i Kigali. Hanyuma indi nkuru duhita dukomerezaho ni inkuru y'umugore wa Safi. Murabizi abakunzi bacu bakurikira Morning Live, nababwiye ko ku wa mbere w'iki cyumweru nibwo nababwiye ko uyu mugore wa Safi niyo Nizera Judith ari mu nzira ziza i Kigali. Nabikubwiye uyu mugore wa Safi yari yageze i Kigali kwanza. Buriya yari yageze i Kigali. Impamvu rero yamuzanye i Kigali ni iyihe? Murabizi ko yatandukanye na Safi, bamaze gutandukana. Safi yabyemereye itangazamakuru ko ubungubu buri wese abayeho mu buzima bwe batakiri kumwe. Uyu mugore rero yaje ubungubu ari mu mujyi wa Kigali. Biravugwa ko yaje aje guteza imwe mu mitungo bari bafitanye. Urabizi ko nyine abantu bamaze gusezerana bihita biba ariko biterwa n'uburyo mwasezeranye, ari igihe waba batarasezeranye ivangamutungo ntawamenya. Uyu mugore rero biravugwa ko ari i Kigali ku mpamvu zo gutangira gahunda zo kugira ngo babone gatanya, ikindi kugurisha imwe mu mitungo ye, ikindi nyamukuru ari ndacyo ahugiyeho kurusha ibindi arimo gukinisha filime.
ntago ifilime turamenya uko yitwa nta nubwo turamenya icyo izaba yibandaho ariko ari mu mujyi wa Kigali ari gukinisha filime ndetse ibikorwa by'iyi filime kuyikinisha gufata amashusho byose amakuru hari nuko biyobowe n'umugabo witwa Alex Muyoboke ari uri kumufasha mu ifatwa ry'amashusho y'iyi filime arimo aragira ngo bafate amashusho vuba vuba birangire ahita asubirayo ubundi abayitunganya bazasigare bayitunganya izaje gusohoka we yaragiye ubu ngubu abantu bose bari guparticipa muri iyi filime babahantu hamwe bari kuba ahantu hamwe bimeze nka boot camp mu rwego rwo kugira ngo batanakomeza kutwiyereka nyine nk'itangazamakuru ko murabizi ko tubabonye nyine nako kanya yap ndizera ko bakomeza kugenda bamererwa neza indi nkuru ikomeje kuvugwa murabizi mu minsi ishize kubera icyorezo cya covid leta yafashe miliyoni 300 iyashyira mu kigega cyo gufasha abahanzi kuzamura imishinga y'abahanzi bagiye batandukanye rero byasabye ko hakorwa amarushanwa kugira ngo batoranye abantu bazahabwa aya mafaranga miliyoni 300 ni ukuvuga ngo hagombaga gutoranywa imishinga 30 y'abahanzi ni ukuvuga abahanzi 30 bafite imishinga igiye itandukanye nibo bagombaga gutoranywa buri mushinga umwe ukazahabwa miliyoni 10 ubwo yose hamwe kumva agahita habana na miliyoni 300 kuri ubu ngubu rero aya marushanwa yasojwe muri iki cyumweru ku munsi w'ejo kuwa gatanu nibwo hasohotse urutonde rw'abantu cyangwa abahanzi bafite imishinga yatsindiye kuzahabwa aya mafaranga ariko igikomeye muri ibyo ngibyo abahanzi bayatsindiye ni benshi ntabwo urutonde rwabo twarusubiramo hano gusa ikintu gikomeye numwe mu bahatanaga muri aya marushanwa we uvuga ati aya marushanwa yararimo ruswa ntabwo yemera ibyavuye mu marushanwa habe na gato we aravuga ko aya marushanwa yaranzwe na ruswa abahanzi batsindiye imishinga batoranyije atariyo yari ikwiye gutoranywa nk'uko we abibona uyu nguyu nuyobora ayobora ikigo cyitwa Rwanda Culture Fashion Show we aravuga ati mu butumwa yashyize hanze ku mugoroba yavuze ati ni byiza gutekereza ku kigega cya miliyoni 300 cyo gufasha inganda ndangamuco ubuhanzi n'ubugeni mu Rwanda uburyo amarushanwa yateguwe ndetse n'uburyo yasojwemo bitera kwibaza niba koko iyi nkunga izagirira akamaro abazayihabwa uyu aravuga ati akomeza avuga ati ntabwo bibaho gutangaza abatsinze amarushanwa kuri telefoni muri kubona inyuma yanjye urutonde rw'abahanzi bagiye batandukanye batsinze uyu yaravuze ati umugabo yakomeje avuga ati ntabwo bibaho gutangaza amarushanwa abatsinze ukabatangaza kuri telefone n'ukuvuga ngo baraguhamagaraga bakubwira ngo watsinze ubwo niba bataguhamagaye nyine utumenya ko byabaye nyine utatsinze we avuga ko ngo Rwanda Culture Fashion Show ariyo company ayoboye imaze imyaka 8 igira akamaro mu gusigasira umuco w'injyanye n'imyambarire n'ubukerarugendo mu Rwanda rero ngo bahe asaba abateguye amarushanwa n'ababigizemo uruhare bose ngo bahe urubuga itangazamakuru ubundi abatsinzwe babwirwe uko byagenze n'uko batsinzwe urumva ni ikintu gikomeye ntabwo byoroshye bamwe mu bahanzi batsinze muri aya marushanwa harimo Buravan harimo Dani Vumbi harimo Gilles Sentore harimo Patrick Nyamitari harimo Denis Nsanze uyu wa MNI Music Nyarwanda ipande Rwemba yes nawe yatsinze aya marushanwa ntabwo ari umuhanzi ariko nyine nawe afite ibikorwa byo guteza imbere abahanzi muri rusange abo rero akaba aribo batsinze aya marushanwa n'abandi benshi ikindi uyu mugabo avuga aravuga ati amarushanwa ibihembo byagombaga gutangwa ari 30 ariko hatanzwe 23 kubera iki ibyo bindi byagiye hehe cyo natwe ni ikibazo tutabonera igisubizo ariko turaza gukomeza kubibakurikiranira tuzababwira uko byose byifashe reka nsoreze kuri iyi nkuru ubundi tuhite twakira umunyempano w'umunsi ntimugiye kure umunyempano w'umunsi turamwakira mu kanya gato iyi nkuru iravuga ko MC Tino we yavuze ko atazongera gukora featuring n'abahanzi ba hano mu Rwanda uti byagenze gute MC Tino
n'umunyamakuru umushyushya rugamba akaba n'umuhanzi. Murabizi ko kuwa gatanu asanzwe agira ikiganiro kuri iriya radio akoraho ntari buvuga izina, babamuzi ndabizi ko benshi muyizi. Yari yatumiye umuhanzi yagombaga kwakira muri studio bakaganira ku bintu bigiye bitandukanye, ibikorwa by'uwo muhanzi. Hanyuma uwo muhanzi aza kumubwira isaha zigeze, aramubwira ati ntabwo ndi buboneke keretse bibaye ku cyumweru duhinduye umunsi. Ibi rero byababaje Tino, aravuga ati nimba warubizi ko utari buboneke, kubera icyo utari kubimbwira hakiri kare ukabimbwira ruko amasaha ageze. Ati ibi ngibi ni ibintu byo kwiyemera, abahanzi bahani wacu mukabije kwiyemera, niko MC Tino we abivuga. Ibi ngibi ngo byahise bituma afata gahunda yuko atazongera gukorana indirimbo n'abahanzi bahani wacu, na cyane ko uyu muhanzi yari yatumiye ari umwe mu bahanzi yafashije, bakoranye urugendo rukomeye, bacanye mu bintu bigiye bitandukanye amufasha, ariko uyu munsi akaba yamwiyemeyeho akanga kuza mu kiganiro cye. Byaramubabaje bigera naho avuga ko atazongera gukorana n'abahanzi ba hano iwacu kubera ubwiyemezi basigaye bafite. Murumva ko bitoroshye, natwe ngira ngo abakunzi ba Amamara Show murabizi ko mu cyumweru gishize hari abantu babidukoze tudashaka kongera kugarukaho. Nimba twavuga ko ari umuco wabo w'abahanzi ba hano iwacu, ntabwo tubizi, gusa biri kugenda bigaragara ko bakomeje kugenda bigira ba cyane kandi ntabwo ari byiza. Ndaje amakuru nari ngufitiye muri show busy nayo ngayo, ndaje mu munota umwe ndahita ngarukanye n'umutumirwa umunyempano w'umunsi. Rurito twigumire mu rukundo, abatwa ngaba babare, abadukunda bakoma amashyo. Jop mwamwumvise, uyu niwe munyempano w'uyu munsi. Reka ubundi atangira twibwira bakwita nde. Yeah, baramenyereye basanzwe banzi. Naipoli yagarutse. Ni Naipoli. Yeah, amazina ayo ni amazina yanjye y'ubuhanzi. Amazina yanjye bwite ni Naiturika Poloni, akaba ari Naipoli izina ry'ubuhanzi. Naipoli, reka mpere kuri iryo zina. Kuki wahisemo kwiyita Naipoli ko numva byenda gusoundinga nka Jay Poli? Ntabwo ari Jay Poli, njye ndi Naipoli kubera ko ni amazina yanjye yombi nafashe ndahuza, maze kuyahuza nkuramo izina ry'ubuhanzi, nitwa Naipoli. Mu mutandukanye na Jay Poli ni Naipoli. Hanyuma Naipoli, umaze igihe kingana iki ukora muzika? Umwaka wose ukora muzika. Ufite indirimbo zingahe? Ufite indirimbo zirindwi, video enye. Video enye. Yeah. Hanyuma banza umbwire, ntabwo usubiye nkubwire ngo utubwire n'imyaka yawe ra cyangwa imyaka yanjye se siba ndakuze. Urakuze. Nawe urabibona. Ya, ntabwo urakuze, reka imyaka tuyiveho, ariko izindi nshingano zigaragaza nyine ko umuntu akuze, zumvikanisha ko umuntu akuze. Inshingano iza mbere, ndi umubyeyi, mfite abana n'umugabo, ndubatse. Urubatse, ufite abana bangahe? Abana bane. Murumva ko bidasanzwe, ntabwo bisanzwe ko tubona umuntu uza muri muzika. Watangiye muzika umaze kurushinga cyangwa wari waratangiye mbere yawe? Narabanje ndarushinga, ndarwubaka, ndanabyara, mbirangije njya muri muzika, ndinjira. Ntabwo byoroshye. Umutware ntabwo mwabyumvise kimwe, ntabwo yakugoye? Nta kibazo na gito, kuko iyo ukunda ibintu ubikunda, kandi iyo umuntu agukunda akunda n'ibyo ukunda. Yego, nta kibazo. Ntabwo byoroshye. Mwamwumvise rero yitwa Naipoli. Hanyuma Naipoli, indirimbo zawe ni iyihe njyana ubundi? Indirimbo zanjye rero n'ubundi njye ndirimba mu njyana ya R&B. Ya na zuke rimwe na rimwe. Hanyuma hari n'igihe ndirimba hip hop bibaye ngombwa. Hip hop. Nese bana rwa dukubitiraho ni mirongo nk'ingahe kugira ngo nirete ndaye. Kuri hip hop. Byataye nayo. I'm warning you now, guys, haven't humanity. I'm telling you now, stop racism, cause not good. Together we are people. George Floyd killed me because he was just black. How? Black American need justice. African people, we need justice. I can't believe. Bamwumvise ko bitoroshye, yitwa Naipoli. Hanyuma Naipoli, ubu ngubu indirimbo nshyashya ifite yitwa ngo iki? Indirimbo nshyashya ifite yitwa Nelson. Nelson. Yeah. Kuki wayise Nelson?
nafashe nyine na ni nkuko nkuko siko umuntu ukunda ushobora kuhashyira izina nawe nange nahashyize Nelson kuberako niryo zina nyine ryanje mu ndishyiramo ubwo ni ukunda akamem okay yes nuko ari tubwiye ngo ushaka gufata umuntu ukunda izina ry'umuntu ukunda ubwo rero niba warashyizeho Nelson ubwo ni uvuga ngo Nelson niwe ubutumwa bwatambutse yo kuki wibanda ku rukundo cyane mu ndirimbo zawe nibanda ku rukundo kubera impamvu nge ndi focus ku rukundo mu bintu byose mvuga kubera yuko urukundo naje gusanga aryo kintu gikwiye kuzamuka mu ino minsi kurusha ibindi byose yego kubera ko ngereranyije mbona ruri hasi rwarakonje urukundo rwarakonje tubwire rero ikintu rwakonje kubera ko iyo ugereranyije ukareba ibintu biba hanze ukareba ikintu abantu batendeka abandi ukareba ikintu abantu babeshya abandi ukareba ikintu haba no mu ngo kuko ngiye ngiye kuvuga ubundi impera mu ngo kuko ngiye wende umubyeyi ndubatse ndumama rero mpereye mu ngo ukasanga hagenda hama makimbirane ama divorce yiyongera kurusha ibyo nibinyereka ko nta rukundo rugihari rero ngiye navuze ngiye gufokasinga ku rukundo kugira ngo rwakonje rwongere rushyuhe ndavuga ngiye nzavuga ku rukundo kandi nzaruvuga mbisubire ha urukundo ni ibintu byatari buri byatari yo hanyuma umutware wawe abyakira ate kuba uri muri muzika yego ubu ngubu wenda reka tuvuge ko nta bitaramo bihari ntabwo abahanzi bafite akazi kenshi ko kurara mu bitaramo cyangwa kurara baririmba ahantu hatandukanye ubona nta mbogamizi bizagira mu gihe koroni zabirangiye bitaramo bigatangira kubwira umugabo ngo ugiye kurara mu gitaramo ngo ujyana aha ubona abyumva gute nge mba mbona nta kibazo bitwaye kubera yuko nimba abizi ko ndi umuhanzi kandi akaba abizi ko nagiye mu buhanzi nta muhanzi waho utagira ibitaramo rero nta kintu bitwaye azabyakira neza nimubwira ko ngiye mu bitaramo iyo azabyakira neza kuko ndi umuhanzi azaza no gufana nyine kamem hanyuma gira icyo sasa usaba abanyarwanda abakunzi ba muzika nyarwanda muri rusange abakunzi ba muzika nyarwanda ikintu cya mbere mbasaba dukore cyane kandi dushyire imbaraga mu byo dukora tubishyiremo imbaraga tubishishikariza abantu nkanjye urugero nimba ngiye mvuga ndi focus ku rukundo ngomba gushishikariza abanyarwanda gukundana urukundo rukogera kandi nkabishyiramo imbaraga mbikangurira abantu mbiririmba mbibwira abantu buri munsi mbazanira ibishya kandi byiza ibishya kandi byiza yego ngaho tudukubitira aga flow kamwe kuri iyo ndirimbo inshyashya Nelson ya Nelson ako ubirizere ko nawe aradukurikiye eh arabakurikira okay rero akantu gatoye I love you Nelson I need you Nelson my darling Nelson I want to marry you my Nelson I need you Nelson I love you Nelson my darling Nelson I want to marry you my Nelson ha Nelson ubutumwa bwakugezeho ya hanyuma tugana ku musozo ko amasari kutwirukangana cyane nirihe tandukaniro ryawe n'abandi bahanzi twari dusanzwe tumenyereye baririmba urukundo abanyarwanda bakwitegeho iki abanyarwanda ngiyewe banyitegeho kuko itandukaniro ngiye urukundo mvuga urabona hari ukuntu nyine abahanzi turirimba urukundo tukavuga ndagukunda iki byose ariko ugasanga nta mpinduka cyangwa se ugasanga natwe ubwacu ibyo tuvuga natwe ubwacu ntitubikora ngiye icyo abanyarwanda bagomba kunyitegaho nje kubaka urukundo aho rwakonje cyane cyane mpereye mu miryango ndashaka urukundo ruzamuke abantu twongere dukundane mfatanyije na ministeri ishinzwe iterambere ry'umuryango na agenda dufatanyije tuzamura urukundo twubaka urukundo mu miryango rwongere rugaruka rwakonje mu rubyiruko rugaruke dukundane byanya byo rukundo rwa Rwanda rw'abasokuruza bagiraga kera bakabana mpaka urwo ni rwo rukundo ngenje kubaka kandi nzabivuga mpaka rwubakitse nese urwanjye ko nangira rwakonje urwawe niba rwakonje nizo nshingano nizo ngira rwakonje rwongere rukuzamuke muri wowe urambwira aho bipfiraho ubwo reka ufasha bwawe reka mbitegereze hanyuma Naipoli wakoze cyane kuza wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu mu kiganiro Amamara Show time nizere ko buriya n'ubutaha
n'ubutani tugukenera cyangwa nubwo washyize hanze indi ndirimbo nshyashya uzatugeraho nta kabuza. Murakoze cyane nanjye ndabashimiye. Ya ndizera ko mukomeje kumererwa neza mwese abakunzi ba Amamara Showtime. New talent y'uyu munsi mwayibonye mwamonye ko ari umunyempano mushyashya. By'umwihariko uzi n'ibyo arimo kukurumva uyu muntu yubatse rimwe kabiri gatatu kane abana bane abazi ibyo arimo. So reka mbabwire ngo mukomeze mukurikire Amamara Showtime.